nk'abadamu nk'umuntu ashobora kujya muri burakeye ukumva ngo bamunize umunyamakuru azengurutse mu bice bitandukanye birimo ahitwa mu ntama no mu bigutiya hose ni mu murenge wa Kinyenya mu karere ka Gasabo ni ibice bituwe n'abaturage b'amikoro make ukurikije imibereho yabo n'inzoga banywa za make abahatuye babwiye umunyamakuru wa Flash ko bugarirwa n'ikibazo cy'urugomoro kabije ngo rukururwa n'insoresore hamwe n'inda babiriwe basangira inzoga abaturage bakavuga ko ngo barambiwe uru rugomo akenshi ruba mu masaha y'ijoro bafata bamwe bakabafatira nk'arahijya mu kibuga hari hasi mbonwa abandi bakagenda babafatira iyo mu ntama abandi bakabatega bigire mu gusenga nko nibature mu gitondo bakagenda nyine babafata bakabambura bakabaniga bakanabambura nk'abadamu nk'umuntu ashobora kujya muri burakeye ukumva ngo bamunize ibyo yarafite babimwatse yewe umuntu agenda bukeye bwakeye ku buryo batari bumugirire nabi baracuruza bakabona amafaranga bayabona bakajya mu kabari bakayanywera kubera kunywa bayamara bakayashakira mu gutega bakeye abo barahari bitewe kuko inahaje abantu bagiye baturutse ku mpande hari abo baturukije hakurya mu bigutiya nako mu rw'impyisi abo bantu bahise baza mu byiringiro ubu twebwe nta ku buryo dusirimutse ntabwo tukiyita mu bigutiya ubu ni mu byiringiro ntabwo wageze hari kunuza ngo urebeho icyapa cyabo ko gihari ubu ni ko yitwa iryo zina rye ariko kubera ko bajyamwe ririho ni mu bintu twahinduye ikibazo rero niyo inda igeze ahantu ishaka na ngenzi zazo zikaza zizana ziza ukazashiduka agace zigahinduye indaya gusa noneho rero iyo abagabo baje zo ntiziryama twe tugeri turakora tukaryama tukakenera no kuruhuka bigize indara bigwa bangurumugi bajyaga birwa bangurumugi bakagenda bacumba buri byo bakora bakajya gutegera abantu mu nzira bakabambura bakabatera nk'ibyuma cyangwa se rimwe na rimwe ugasanga baragucunze bakagufata kaci bakakwiba uretse uru rugomo bamwe mu bagore bahatuye bavuga ko gutura muri ibice ufite umugabo nta mutuzo ushobora kuhagirira kuko ngo inda zidahwema kubarehereza abagabo ngo bagashiduka inda zaba batwaye kera ntago byaburana waryama ugatuza oya ntago watuza kuko ntiyabura kutaguca inyuma reka bose nuko bose nuko gute abagabo ari abagore bose barashyushye bivuze ngo nawe nyine wamuca inyuma reka ntago ari twese mu magambo yabo basaba ko iki kibazo cyashakirwa umuti bakabona umutuzo madamu Emma Claudine ntirenganya uvugira umujyi wa Kigali wagaragaza ko mu byo babanje gukora harimo no guhindura amazina y'utuduce ahitwa mu ntama na bigutiya bahita mu byiringiro no mu ndatwa ikindi ngo utuduce turi gukarizwa umutekano ku buryo amateka yaharanze agomba guhinduka mu rwego rero rwo gushyira aya mazina mashyashya kandi meza umuntu nawe yumva yishimiye bityo no kuhatura umuntu akabyishimira ndetse no kuharwanira ishyaka umuntu akabyishimira bwari mu buryo bwo gukomeza kurwanya izo ndaya n'amabandi cyangwa se uko nguko havugwaga hagiye rero hakorwa umukwabo wa polisi mu bihe bitandukanye ndetse twanashyizeho irondo ry'umwuga dufatanyije n'abaturage rero turizera yuko rwose aha hantu hatazongera kujya havugwa nk'ahazwi urugomo inzoga z'inkorano uburaya ahubwo ko tuzakomeza kuhumva nk'ahantu heza nk'ahandi hose mu gihugu ikibazo cy'urugomo rukorerwa abaturage si umwihariko muri aka gace gusa kuko gisa naho ari rusange muri myinshi mu mirenge y'umujyi wa Kigali icyakora abaturage bakunze kumvikana bagaragaza ko impamvu kidacika burundu ari uko bafatiwe muri ibi bikorwa ngo bagezwe imbere y'ubutabera bagahita bigarukira iwabo yewe ngo bakanasubira mu bikorwa byo kwangiza umutekano w'abaturage Dantoni Gasigwa Flash TV